Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi b'inzego zitandukanye z'igihugu cyacu muteraniye hano mu itabiro umwiherero batumirwa mwese muri hano. Ndasaba abari hano mwese kumfasha tukabanza tugashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wadutumiye muri umwiherero wa 16 w'abayobozi. Tunamushimira kandi ko yatumiye umubare munini w'abo mu nzego zigenga abo twita private sector. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turagira ngo tubizeze ko impanuro mumaze kuduha zizadufasha kurushaho kwihutisha ishyirwa mu bikorwa by'ingamba tugira ubufatire hano muri uyu mwiherero ndetse n'ibindi bikorwa dusanzwe dukora mu nzego z'igihugu zitandukanye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri uyu mwanya munyemereye nabagezaho ko imyanzuro 13 yafatiwe mu mwiherero w'abayobozi wabaye umwaka ushize yashyizwe mu bikorwa. Muri rusange iyi myanzuro yagezweho ku kigereranyo gishimishije, kubera ko ku bikorwa 48 byakuwe mu myanzuro 13, ibikorwa 37 byagezweho ku kigereranyo kiri hagati ya 75% n'100%. Ibikorwa 9 byagezweho ku kigero kiri hagati ya 50% na 74%, naho ibikorwa 2 biracyari munsi ya 50%. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu byagezweho dukesha ashyirwa mu bikorwa by'imyanzuro yafatiwe mu mwiherero w'abayobozi w'umwaka ushize ni ibikurikira: mu gutegura imihigo y'uturere ya 2018-2019 hashingiwe ku bikorwa by'ingenzi biteganyijwe muri gahunda yo kwihutisha iterambere ry'igihugu cyacu, ariyo porogaramu ya 2017-2024. Byashingiye kandi ku gukemura ibibazo byihariye bya buri karere. Havuguruwe uburyo bwo gusuzuma ishyirwa mu bikorwa by'imihigo, kandi byatangiye gukoresha ubwo buryo mu mihigo y'umwaka wa 2017-2018 twakoze umwaka ushize. Aha rero tukaba twaratangiye kugenda dutanga amanota ku bikorwa byarangiye bifite impact ku buzima bw'abaturage, kurusha guha amanota igikorwa kigeze ntacyo cyaba cyaramariye abaturage. Hakajwe kandi ingamba zo kurwanya ruswa mu nzego za leta n'iz'abikorera. Mu mwaka ushize wa 2018 hagarujwe amafaranga arenga gato 2 miliyari yari yaranyerejwe. Hakozwe kandi iperereza ku madosiye 595 yagaragayemo inyerezwa ry'umutungo. Abakozi 205 bateje igihombo leta basabiwe ibihano byo mu rwego rw'akazi, naho abandi bashyikirijwe inkiko. Hashyizweho uburyo bwo kubika amakuru y'abana b'u Rwanda barangije kwiga muri za kaminuza n'amashuri makuru kugira ngo bahuzwe n'isoko ry'umurimo. Abanyeshuri bagera ku 178,330 ni bamaze kwandikwa. Muri bo 5,574 n'abize mihugu byo hanze y'u Rwanda. Ikigega cyo guteza imbere ibyoherezwa mu mahanga cyaravuguruwe gihozwa na gahunda yo kwihutisha iterambere ry'igihugu. Ubu noneho n'abacuruzi bato bohereza ibintu mu mahanga bafashwa n'iki kigega. Amafaranga ikigega kimaze gutanga yariyongereye agera kuri miliyari 3.18 by'amafaranga y'u Rwanda. Aya akaba ari amakuru dufite yo kugeza mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka, byari biturutse kuri miliyari 1.6 by'umwaka wa 2017. Mu rwego rwo guteza imbere imijyi yunganira na Kigali, hasojwe igice cya mbere cyo gushyiraho imihanda ya kaburimbo iri ku burebure bungana na 28.1 km. Ubu harimo gutegurwa ibikorwa remezo bizakorwa mu gice cya kabiri nacyo kizarangira vuba. Igikorwa cyo kwimurira ibyicaro bya bimwe mu bigo bya leta mu mijyi yunganira na Kigali cyateguwe neza kandi cyaratangiye, kubera ko amaze hoherejwe amashami ya kaminuza y'u Rwanda mu mijyi imwe n'imwe harimo Huye na Nyagatare. Inyandiko igaragaza ibindi bigo bizimurirwa ibyicaro byabyo hanze y'umujyi wa Kigali nayo yamaze gutegurwa, ikaba izemezwa n'inama y'abaminisitiri mu gihe cya vuba. Mu rwego rwo kunoza ireme ry'uburezi mu nzego zose z'amashuri no kuvugurura imyigishirize y'indimi mu mashuri abanza n'ayisumbuye, iby'ingenzi byakozwe n'ibikurikira: kubarimu 63,337 bari bahawe amahugurwa y'ibanze mu nteganyanyigisho nshya ishingiye ku guteza imbere ubushobozi bw'abanyeshuri.
abagera ku 54,000 na 47,000 bamaze guhabwa amahugurwa yimbitse ku masomo yihariye kandi amahugurwa aracyakomeza. Mu rwego rwo kugabanya ubucucike bw'abanyeshuri mu mashuri abanza n'ayisumbuye, abarimu bashya 434 bahawe akazi. Ikindi kandi yakuba Perezida wa Repubulika twashoboye kugeraho n'uko umushahara wa mwarimu mu mashuri abanza n'ayisumbuye ya Leta n'afatanya na Leta kubw'amasezerano wongerewe kugera kigera ku 10%, bikaba bizatangira n'ukwezi kwa gatatu. Hashyizweho kandi ingamba zo kongerera ubushobozi amashuri nderabarezi, ni ukuvuga teacher training centers zigisha abanyeshuri bazavamo abarimu bashobora abanza, tukaba twaremeje no kongerera ibyo bigo ubushobozi kugira ngo abana abanyeshuri barangijemo babe abarimu beza babereye u Rwanda kandi bafite ubumenyi. Mu rwego guteza imbere imikoreshereze y'ururimi rw'icyongereza mu myigire n'imyigishirize, abarimu mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri abanza, abo mashuri yisumbuye n'abarimu muri kaminuza bashyiriweho uburyo bwo kuzajya bakorera isuzumabumenyi ry'ururimi rw'icyongereza, bigatuma tumenya urwego bafite rwo kwigisha mu cyongereza. Abajyanama b'ubuzima 48,772 bahawe amahugurwa atandukanye yo kubafasha kurushaho kuza neza inshingano zabo, kandi bakomeje guhabwa ibikoresho bakenera mu kazi kabo. Abibumbiye mu makoperative agera 388 ari hirya no hino mu gihugu bafashwe guteza imbere ibikorwa byabo bibyara inyungu. Ku birebana no kwihutisha ishyirwa mu bikorwa rya gahunda y'igihugu y'imbonezamikurire y'abana bato, abana bari munsi y'imyaka 2 n'abagore batwite n'abonsa bose bangana 189,310 bahawe ibiryo bikungahaye ku ntungamubiri. Abana 111,374 bari munsi y'imyaka 5 barwaye bwaki bahawe amata. Hashyizweho gahunda yo kunoza imikorere n'imikoranire hagati y'inzego zihurira ku bikorwa byo kurwanya imirire mibi. Hatangijwe kandi ivugururwa ku mikoreshereze y'ingengo y'imari y'iyi gahunda, hitabwe gushyira amafaranga menshi mu kugura ibiryo bikungahaye ku ntungamubiri kurusha ibindi bikorwa nk'amahugurwa yagaragaraga muri umushinga. Mu rwego rwo kwegereza abaturage serivisi z'ubuzima, hihutijwe igikorwa cyo gushyira amavuriro y'ingoboka twita poste de santé cyangwa health post ku rwego rw'akagari aho atari. Mu mwaka 2018 hubatswe ayo mavuriro 103, mu gihe hari hateganyijwe kubakwa 100 muri uwo mwaka. Gahunda yo gushyira ibikoresho muri ayo mavuriro kugira ngo atangire gukora ubungubu birakomeje. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari imyanzuro itarashyizwe mu bikorwa nk'uko byari biteganyijwe. Umwe nurebana no kubahiriza ishyirwa mu bikorwa ry'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali, hibandwa ku gukuraho akajagari mu myubakire no kubungabunga ibidukikije. Zimwe mu mpamvu zatumye uyu mwanzuro udashyirwa mu bikorwa neza harimo kuba gahunda yo kwimura abatuye mu tujagari n'iyo kubaka ibikorwa remezo nk'imihanda byaradusabye ingengo y'imari tutashoboye guhita tubona. Undi mwanzuro ni uwo kwihutisha gahunda yo gutubura imbuto n'ifumbire imbere mu gihugu. Aha gutubura imbuto tukaba twaragejeje kugera aho tugera, ariko iby'ifumbire bikaba bikiri inyuma y'ikigereranyo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, muri make ibimaze kubagezaho niyo shusho y'uko imyanzuro yafatiwe mu mwiherero wa 15 w'abayobozi yashyizwe mu bikorwa. Nongeye rero kubashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri uyu mwanya mwari mwangeneye, kandi nkaba ndabiza ko tuzakomeza gusigasira ibyagezweho no gukurikirana imyanzuro irafatirwa muri umwiherero, ariko tudataye n'inshingano zacu twari dusanzwe dukora umunsi ku wundi. Murakoze, ndabashimiye. Murakoze Nyakubahwa Minisitiri.